Ariko nashaka nyine. Ibi nta n'ibi. Ubwo se uri usigaye kutarazi, dukore mwana. Barahari benshi, bahari benshi, ariko bamwe batanze impamvu. Yewe data we, iki kiganiro tumaze gukora kizaba cyiza. Ariko uzi ko Katarina atari yaza koko? Mumuhamagare se. Akare kandi icyo gihe ngifite ngewe. Reka turaza kuba tumuhamagara ntaribi. Oya, ariko yongeye ni ukuri ibyo afite izindi gahunda, mwamaze tujye kuri dukore filime dutahe. Ese ubundi wa ubundi mwaretse tukamukorera prank? Inde? Katarina, uzi ko bareze gusa. Amarira y'abagore se, nta marira y'abagore ashaka. Ariko tumukorere Nta- prank. Ni reka tumukorere. Nta marira y'abagore ashaka, mbabarire. Tumukorere prank. Oya, ba. Ariko se waretse, ngwino ahubwo, ngwino nyirangabo. Urabona? Si kumuhuza se bisabe. Nawe reka nawe reka tube twiga twigirira, tube twigirira. Noneho mfasha gutya, ntuza nkwereke. Ndashaka kugusiza. Inde? Wowe tujye tumutegereze, ndashaka Ese kwikiza. Ngenda kiga. Oya, ndashaka kwikiza kumubwira. Fata. Agikora ariko. Shaka usabe. Ikintu cyambaye. Yaramutse, yaramutse. Shaka ndamubwira. Iki? Ndashaka ngo umbwire indirimbo, ngushyiremo indirimbo. Indirimbo imeze ite? Uyiririmbe turebe ko ubimenye unayo. Indirimbo imeze ite? Y'ubu ngubu y'iki gihe igezweho. Igezweho. So urabona bigaragaza ko ujene. Abe sogokuru. Genda, oya, ntabwo ari wowe, shyiraho agatebe gatoki, reka nyine wese gatebe gatoki. Turebe ko ayizi. Gateye gatoki. Gatebe gatoki. Sawa, ushyemo cugu. Allah Allah chika, I love you dabi chika. Abaraperi. I love you chiklat, ntabwo kize, I love you chika, I love you chika chika, ubuzima ntibworoshye nshuti, tekereza rwose ukora imbaraga isi bikutse, ubuzima bikoroye. Yes. Mufane rero. Komera, komera, Abantu batunzwe no kuririmba bakicwa n'inzara. Kirushambo bwa si ngombwa ngo ngabire ashibundi. Ese ubundi wawe? Wihorere. Ewe. Ngaho dushi dushi dushi. Bari kuzamura. Dushi iyihe, iyihe? Irameneka, haguruka, haguruka. Banza ushyiremo. Icyamamare. Banza ushyiremo umuhanzi w'icyamamare. Haguruka, akira. Haguruka. Akira ibyo ubwo bitangiye kuza wetera bwotira. Uyu ni icyamamare uri hano wacu imbere yawe. Teramo. Reka tangire. Ntabwo se bajugumira? Jogomera. Sinabona hano bajugumira. Bibona ariko. Jogomera. Ngaho shyiramo indi. Ako se aba bantu ko bakomeje gutinda? Gatari, ugeze hehe? Ndaje, ndaje, ndi neza, ndi kuza. Ibaze rero twakubuze, kandi ibintu byawe byo gukererwa buri munsi buri munsi, rwose turaza kugufatira ibyemezo. Ariko se sha, mu rugo ko hari ibintu nagombaga gukemura, ndaje pe. Ibyo bagira se? Mumbabarire. Isaha, isaha ni gahunda. Ndaje, ndahageze rwose, ndahageze. Nushaka wirorere isomo. Yego mana, ariko mumbwira nabi, ndaje. Natinze, murambabarira. Komera. Barakubabarira iki? Baravuga ngo na muracecetse. Se tudaceceka. Ntabwo mwagira impamvu. Gatare, ese bite? Ese isaha isanzwe? Ariko natwe tuba Ese twebwe ntabwo twikunda. dufite ibyo gukora. Twe nta ngo tugira. Mujye muba sérieux wangu. Umubyeyi nawe, umuntu mukuru, mujye kwicara ahantu gahunda. Ese ubundi mwamwirukanye ko ubona n'ubundi yananiwe? Njyewe ndumva Atari yaratunaniye, ngenda ndabona igitanga ari ukumwirukana. Katarina wagira ngo Katarina yabaye Katarina. Nawe Gatare, reka tukubwire, ugira icya mbere uradushwanisha muri ntuza ugize, noneho kwirirwa udukerereza, ubwo si ibi bintu twabishobora. Katarina yabaye Katarina, izina ryabaye umuntu. Ahubwo harya Katarina ni iki? Harya Katarina ni iki? Harya Gatarina ni mu ntoki. Gatarina ni wa muntu utera Gatarina. Gutera Gatarina si ukwibara. Oya, njyewe ntabwo mbyumva. Mureke. Oya, oya. Njye mbona wanari utinze ku isi. We. Yesu. Uyu mugore rwose araduteranya, akadushwanisha buri munsi, habaye ibibazo hagati y'abantu kubera we. Ubu si udushwanisha kubera uribuka abandi amarira, uribuka amagambo wavuze hariya baza ibintu wamuvuze Ukunda ubwo si ubwo ni iki? Ibuka ibintu wavuze Fifi, ngo iki wagiye kubwira Migambi ngo iki? Mbese nigeze mubwira ngo ujye uko mutangiye kujya muzana Maze amafuti ntatandukana n'amarira. Umunwa. Barebe. Amarira, kwica gahunda, kwica akazi. Gusa Ibyo bintu dukora abantu, ibyo magambo muri mwe n'amagambo y'abaki. Oya, reka tubanze tumubwire. Urumva umushyigikiye. Kandi nawe urimo kumwivugishwaho mu kanya, rero twari wari ubivuze ko yakugiriye amagambo ni ukugira ngo Umwana wanjye, ikibazo ni ngombwa muze muhite. Ibyo bibazo byawe turabirambiwe, ujye uheza mu rugo rwawe. Ariko wakwiviriyemo ubundi. Uzaze mujye gukemura ibibazo byo mu rugo rwawe. Munyirukane bigire. Ubwirukane bubu Mugiye mujye. Ahubwo se buriya n'ibiyirukanye n'ibyaraje. Niba nagize ikibazo mugomba mumbwire amagambo meza. Ariko nkora turatira buri munsi ngo ufite ikibazo ngo urugo rwawe. Ababyeyi wawe umuntu wigeze kuvugaho, none nijye mu wanjye. Erega ikibazo uraterwa ukagira n'ubugambo bwinshi, wirirwa udusererezanya buri muntu umubwira Ubugambo gusa. Nituma ntabuze ko mumbeshyera. Uducomekanya. Ejo bundi ntiwabwiye Fifi nta bintu uzavuze. Yavuze ibiki? Yavuze ibiki? Yego ko Imana yabuze amagambo agira. Yavuze ibiki? Yego ko Imana. Uvuge vuba, icyo amazimwe yavuze. Uribuka ibigambo wamuvuzeho ngo Fifi ni ikirara, ngo Fifi ngo irwahagarare ngo Nicyo se? Ntawavuga ngo abirangize. Amagi, ibyo nawe yavuze. Murambegere. Gusheshwa n'ibintu byose. Ariko kurira we, haguruka ugende. Kugenda gutyo uko niboneye. Urashaka iki? Kubera iki? Urashaka iki? Tuguhe imperekeza. Wa migabo, ko nta kintu uvuga uwo muntu w'umugabo. Tumuhe imperekeza. Merekeza z'iki se? Twavuze ngo iki? Nagenda tuvemo. Abantu bo bubona Bateranya bajya abantu. mu bibazo bagaceceka, nabo tuzajya tubigaho. Cyangwa babiziranye. Tuzajya tubigaho, biziranye, mureba muri telefone. Mufite ubugome buteye n'ubwoba. Icwi. Ndetse Mpocole. Tuzamwigaho. Oya, mujye muvugisha ukuri, n'uyu nguyu tuzamwigaho. Yarize Nakunyigaho uzeneye n'abagize. Yarize n'umurekera aho ngaho, umurekera aho birahagije. Wirukanse ariko. Ubundi se nuko usanze muvuga mugahita muceceka, n'ibyo mwari mwicariye ko muvuga ngo ndi umunyamagambo, mwebwe mumeze mutisha. Ariko ubundi wowe kubera iki? Ariko wowe kubera iki utamvugira basi nakubwiye impamvu nakererewe? Urabona abana babicenda na hasi usanga Gusa igenzi byari gupfa. Baricara bavuga ngo ni njye munyamagambo kandi ngo nakerewe shabu, namwe hari igihe zaba nuko munyirukanye bwose, ariko ntari kuzabakomesha nanjye. Reka nigendere nubwo munyaze nari Niyo ntabwo bagushaka igenda. Bizabagora nanjye njye nanjye sibiretse sha nzabereka. Ubwo nibagushaka. Bakwemera uri umubyeyi wacu mwiza wa byose, imfura umubyeyi w'imfura. Cyangwa abana babi. Ihangane. Njye ntabwo nari ndi muri ibi bintu. Ibyo wakiriye. Mbabaze mumbwire umuntu wampangiye bino bintu uko Ntabwo ari tuzamura abana babi. Abana babi two Bakariza. Ubona nari mbanze ngiye mu kuri kw'Imana. Warabwiye kubwiye ukuntu wiyumva. Uretse ko wari wagaruka muri mudu. Reka njye ndumva nabyakira. Uretse ko wari twakira amarira yawe. Abana babi. Kuko turamugira Nubwo tutakigushaka. Sha numvise nyine umutima wanjye uhise ubanga n'igihe cyose nataye pe. Numvise ndaje babaye. Ntabwo nzabyakira sinzabyakira. Abandi barabeshye. Wese warabwiye. Nari nitaye pe njye nari ntashye kandi bwanze burundu maze Utaravuze uti ubwo nari kuvuga iki, ubwo nari kuvuga iki? Amafaranga wari udusabye Kuzaza kuyabaka yenda Niba abantu bungana gutya mwemeraniye cyangwa tugukuye muri mudu. Ubwo rero nubwo bagiwe. Oya, ndetse Aho umusore ubushake rero yo kurira. Ariko afatira, sibyo? Mama Marera. Akazi twe turiho dukora utaraza. Uzi uko yari yashoboye. Reka. Amara aka kantu. Tube twagiye muri mudu. Twagiye muri mudu. Tube twagiye muri mudu. Yego. Tugire muri mudu. Ugiye kubaza, ugiye gusaba indirimbo. Yego. Noneho usabira indirimbo. Buryo tujya kuri sente. Niyo mubona yose niyo mubinyihere. Uzi. Uza kugenda. Y'ubu. Utwa kera twari twaba twiza. Mama yo mu gihe cyanjye kuri Abato. Ariko mureka aririmbe, uyu se ko agendana na byose. Tubwire. Umwe jugumira. Rugumira. Jugumira hari umuntu hano wananiwe. Abana kugira gusa uba kuririmba amagambo yo muri iyo ndirimbo tukayumva. Nyine nawe ndebera iyo naririmba. Ese ubundi wavuze yuze niyo yaburiye kera sibyo ra? Nta kibazo. Mushakire iyo ubonye Aho tubwira iyo ushaka iyo azi. iyamini. Yuze ni iyi. Azi. Oya wowe kwiyamira byakunaniye. Ibyo nari sinabyo byari. Mugenzi w'urukundo ni rwiza. Igisope. Uzamukunda. Ababwiye akantu Nagira hashize iminsi umutima wanjye. Ni iya Mukanyagara. Umutima wanjye ugatera neza ntekereza. warahagaze. Ehe. N'ushaka iyo wasize iminsi irahita yizana. Nyine mwandebeye ubundi ndirimbo mwebwe mwabona nashobora. Si bo tubwiye. Nta bitashobora. Barasha. Kumva indirimbo Wahaguruka. Igisope aha ngaha. Maso. Agiye ku maso. Iragukura mu marira. Neza, hagarara neza neza tu. Tumanze. Hano. Cameraman, uririmbe. Umene. Uririmbe. Ririmba se. Mutima nakunze nshuti kubyiyanga byihanganira. Abakunangaza. Muntu wanjye kugerageza ukabira epfo ruguru. Unsanga ari gukinisha niyo abadahari. Umuhungu wanjye ambwira ndatangara imipira kuri sitade. Ibyo biri muri iyo ndirimbo. Ndatangara kuri sitade. Y'umutima indwara disi areba inshuti wawe. Kwihangana gerageza nzabigenza neza. Yego mubwize ukuri mukunzi agahinda kenshi. Yego kwifata neza ruguru no hepfo ya mugenzi. Ruguru no hepfo. Ejo bundi nahuye n'umupira n'umusore. Yarangiye. Umupira kuri sitade. Uradukoze. Turirimbe iyi ngiyi. Hashize. Ntabwo ari yarebaga. Iyi si Wow. Buriya muri kamera hano. Nagatamese. Mutima dusore. Mushyiremo na haya twumve muri. Hashizeni umutima iminsi tatera neza. Ijwi Nagerageje kwihangana. Nibagize ikintu n'indwara. Muganga mvura iyi ndwara izindi zose. Yewe umukunda umukunda. Umutima w'abantu n'abandi. Nibaza byinshi kuko ukunda sinababwira ukuntu bingana. Abagenzi yego nk'abandi bose muganga akayivura. Kunda nawe umukunda cyane. Gikona. Shwanga shwanga. Ari byinshi shwanga shwanga. Ndamukunda cyane. Ndabona atashishikaye. Yenda nk'abantu barwaye ndwara ikomeye. Yego. Reka nze mukure muri muri moto murebe. Kure muri mwe. Arasigara tu. Mwana we ndarushye. Kirabahindura neza. Kirabahindura neza. Kurera neza. Uzi ko yanarize jashu. Njye ndarushye ko Byose birajyanye. Sha muri abana ndababyiniye no ku mwanda. Yewe we ndarushye. Mbega imbyino umuziki ndawukubise koko. Zaririmbaga iyihe ndirimbo kuko njye ari ubwa mbere nyumva. Nanjye ni ukuri. Ahubwo baze kubishyiramo hariya tuyumve. Ikilatini n'igishinwa. Ibi nareba biro nibyo yaririmbaga. Mwana we.